man siko iriya match narenze ko byanzwe kunza bongereza ariho bari bugitwara kirya gikombe mara aka ngiye nifaniraga abatariyana kaka abatariyana bari baravuye kure mana okay tatso batariyana mana na bagenda kunda kubera batariyana se bari kwa papa iki ariko ntacyo gaba abana b'i Vatican ni ko tuba tugomba gutsinda abana abase mwe mama mwigize banze ni mwe abantu be mu bwami kunsinzi y'abatariyane nacyo man skuru se meze abana ni bo bimeze fresh ejo ni twarangije exam ibisomo rimo ratwika n'iki n'iki eh kabisa ebyane bari cyagusarira se eh ntago ari cyane wabayeshaga dore aka nago byakabya nk'ibyawo nge baranje gutse man urutse kuzanga mere arambwira ngo sigaye bitwara nabo ko gute ushaka ko arawungisha igishugama me mwiminsi man ahubwo yereka uyu mubwira akantu ariko urumva ko muzandaburize kwa mere urumva hano ku kazi kano kwa hano kwa mere nyine tu hari hari umupipi urumva ugezana utudodo nyine hano urumva arinjira ahita n'ubwenge byatanje mani aha niyo mpamvu sha sigaye wirya kuri cya kijoro cyawe mani hari umukobwa nyine mutuba wambaye umukundana nyine naraje mera numva ufite agahinda kenshi nyine usigaye ngo warigize bisi cyane iki ni cyo kundegera byatanje mbwira ati pasi wamuganirije ukumva ikibazo afite kode ni imwe mani nicyo kibebe ese icyo kibebe urakikunda mani byadanje mani numvaze no kuntu byaje naretse kutangira gukunda undi mu bebe kandi ufite undi mani azi ufite fiyanse ndamufite ariko nta fiyanse wawe na mama wawe aramukunda byatare yego rukundo ni danje bro rukundo ni danje tuvugisha ukuri uri mukobwa uramukunda wundi cocu uyu musanzwe mukunda na nyine cocu ni gake ya mani kubera ko niboneye undi mwana ariko uwo mwana mani ikibazo mfite ameze nk'aho nyine adakize cyane nyine ari umuntu urawo urumva utagiye kubizambya mani nanjye niyo mpamvu nyine mbikubwiye ngo ngire inama numve ukuntu nabigenza ibi bintu by'urukundo rero bisaba ngo niba ukundanye ukundane n'umuntu basi wumva wishimiye amarangamutima yawe yose ariho kuri weho urumva ukunze nde sheri iyo turi kumwe mba mbona udahari uri hano kureba ite ndahari ariko ndahari nukuri ya ndahari ntabwo mbakuri uyu munsi ameze neza gusa nari ngukumbuye nanjye nari ngukumbuye haciyemo iminsi ameze neza ariko ameze neza ko wita imiti imaze iyo turi kumwe mba numva ntazi ukuntu umeze cyangwa nibyo wishizemo nyine mba numva ku mutima sinakubwira gute pe urankunda by'ukuri ndagukunda ndagukunda nese niba nkunda gute ndaguhamagara nabona kunyitaba kwawe biragoranye ejo umuriro wari washizemo muri telefone ejo bundi naho yari kuri sharijeri cya gihe samedi ni sisita wanjye wari uyifite joyce nzi ibintu yari ari kuyirebaho mbibona bitinze mbaye buri gihe se uzana izo esikirizingi iri kuri sharijeri ngo sinzi ntabwo nanayibonye ntabwo nari nyegereye yemba mbona harimo ikintu nta kintu kirimo nta kintu kirimo ni ibisanzwe biraho gusa gusa mbere gusohokana na ego nta mwanya mfite muri iyi minsi please ukambere umwanya kubera banshakiye niyo yabisaye muri uku kwezi nta mwanya mfite ariko kwenda ukwezi gutaha tuzareba sibyo my god yanga please baby ndamusabye shakira nubwo yabisaye ahubwo mu kanya nko mu masaha munani hari gahunda nari mfite mu mujyi ndashaka kugenda mu kanya tuzavugana mfite umwanya uhagije nibyo mubwira iyo turi kumwe mba mbona uhari udahari nkabona ibitekerezo biri ni ikibazo duhura mfite izindi gahunda ariko nyine kandi uwo muntu turi buhure ni ibintu by'akazi dushaka kuvugana so ntabwo saa munani ntabwo zashobora kugera nkiri hano ndaba ndi no mu mujyi ahubwo ntabwo nkiba nkiri hano none se kuki unyemerera kuza kandi uzi ko ufite izindi gahunda home baby uwo w'imboga
Ni wumva ukunze cyane. Yaradanje mu. Jojo wapi? Cyagirima biragenda biyoyoka kubera ko nabonye cyangwa Ese bwo. Kana nakibonye umutima utusimbuka ari no kwa. Birumvikana, birumvikana ukunze cyane. Eh. Ese baso barabise umukunda. Ngenda mukunda mara. Umbebe ndamukunda. Uri shose uri kugukunda. Cyangwa uracyatereta wese tsaramwe yuko byava. Ahubwo nicyo kintu cya mbere nshaka gukora mani. Niyo mpamvu mba ngugisha inama buri bintu byose nka bro ariko. Buriya biba byiza ubibanye n'umuntu wumva wikundiye pana. Uwo biye bakunze cyangwa se bagufurushije. Niba wikundira mu bebi w'imboga, reka muhita w'imboga. Sinzi neza niba ari se yitwa. Zina rye ntabwo ndarimenya niyo mpamvu nyine ngugisha inama. Ndashaka nyine nzamwinjire fo mubwire n'iki n'iki. Niba ari we marangamutima yawe ariho rero Mana uzategura ugenda umwinjirire umugezeho igitekerezo cyawe Mana umubwire ko umukunda nta bintu birenze ikibi ni mama Mana Mana musore wikundiye umuntu yabizamo nyine mama sinzi ikintu Jojo yamuhaye ariko Jojo amenye afite akantu birashoboka ku buryo mba numva muvuga ngo Jojo mbaza ikintu ahaye mama Mana kwinjirira mama ntabwo nakongoza kujya hano utishimiye kubera ku mama wawe ntusubake ikintu kubera amahitamo y'ababyeyi ahubwo wowe kwa kuwumvikana na mama wowe wakinjira mama nyine ukamunyinjira ukumva ukuntu yakubwira ako siko karibi kandi mpamvu yo kuguhitiramo mani iyi generasiyo turi muri iyi viziyo ntabwo ari iyo guhitirwamo n'ababyeyi masi n'umukuru Icyana niba baragikunze ari mpamvu yo kugira ngo umere waguhitiremo uzafata tayo mugihe n'umubwire umakinga ishobora niba gukunda nusanga atagukunda yifitiye undi ugumane Jojo wawe kabisa nzabikora bro se Jojo mani asobora one point ngiye kiriya cyane nabonaga ari kiza n'igisiri mu mani aka njye naniboneye umwana mani cyazanye nk'igutwara nashatse kuba gusobanurira numva undi uri ku insista ngo urankumbira urashaka kuza ndakwemerera bibye mbanye ne time yawe tuzabonana ukwezi gutaha bibye nzakubwira iki ntacyo ariko si utwo tubuta numva ntacyo nimba mfite umwanya nzakubwira basi njye nyine kumenya kuri niba utanga Joy mu kanya dufitanye gahunda igiye kujya mu mujyi guhamagara wihangane tuzabona ni mu kwezi gutaha kuko kenshi ukunda kwinsista kandi ngese nkunda umuntu umbwira ibintu binafite muri gahunda niba ufite gahunda rero bwereka ngende ngo wowe wagenda kuko n'ubundi ngiye kugenda nanjye nuba afite umwanya nzakubwira kugwariza se ni ngombwa ako ntabwo Reka ze ndebe muri saa kazi. Nzaba ndebe.
Ibizamini bitahubwo. Nize fresh twenda kubirangiza arabura gato. Chance. Wowe se bihandi meze bite. Shate bya imari bi. Meze neza. Yana kubonye se nibiba bibaye. Mhm. Da kigishije mitoma komero gatera nayo bodu. Ari babibaye nokuri yana kubonye. Ari bi. Aha. Mhm. Tumbe meze fresh. Fresh na gura sonza. Mhm. Das na sonza gutu mureba bagiye guhisha mukanye bihiye bitaturiye okay nadi bi nene se umva nese nabigenza ahubwo arakomeza ntajya cika intege nagira ati umva nkubwire sister urabizi kare umuntu tsigaranye kwisi wenyine ariko ibyo ntago mbishyigikiye nyine umuhungu wa mabuja wawe nyine ndabyumva nese nabigenza gute kandi nanditswe zava muzabyikorera wenyine nta kandi nanditswe numva natangiye kumukunda ngo ngwiki tangiye gukunda umuhungu mumenyanye ijundi nta n'icyumweru muri amarana yesu ko nyitwaraho neza yesu nabigenza gute kisi ko abahungu bababishye ubu ngubu akaka mwanya akuremyemo icyizere gituma nago nyine mwizera urumva nago mwizera sabana babakire nyine nago basi nago nyine mwizera ariko nanje nyine mba numva harimo aka birakureba bizaba uzabifatanisha amaboko abiri abakire baba ari abana babi aha nyine reka ndebe ukuntu nyine bizagenda reka tubyereke Imana